Aba ari hatari ibintu bya Sadamu turi gusoma Akantu mu irembo rero. Tutana. Turimo turakina ka Sadamu. None se ubu uratashye aya masaha se? Ndatashye. Waje mu kagoroba k'ababyeyi hano. None se nta kabaraga? Nta kabaraga. Cyagenze bite se, mubyeyi? Ni ugushaka udukora uko ndumva ndaniwe. Uvuye no mu murima se? Uvuye no mu murima? Nta gacupa uyu munsi washyizemo ariko Reka, ntabwo. Eh? Ntabwo mbavuga n'igifaransa. Iyo wagashyizemo uvuga n'igifaransa. Cyibuka. Ukavuga gute? Tuba tuvuga ngo terebye terebo. Terebye terebo. Igifaransa kidibuza kabisa. C'est boss. C'est boss. Kabisa c'est boss. Bose. Hmm? Ushaje ariko naraciye ku ishuri. Ku ishuri wagezeyo? Mbere hano ku Kanyamugabe Gacuriro. Niho wize buriya. Tadeyo Rukubayingura uramuzi? Inde? Tadeyo Rukubayingura. Tadeyo? Wa Mugenzi Nyarutarama. Wa Mugenzi Nyarutarama, ashwa ariko njya mwumva. Ari munoshe. Yigisha Nkuko biri. Yigisha Kagugu. Noneho twebwe twigishijwe na Ruben. Rubeni. Rauben. Ubu iyo washyize igifaransa. Noneho mu wa gatatu umukobwa wa Fataki. Ku Kimihurura. Umukobwa wande? Wa Fataki. Wa Fataki. Ku Kimihurura. Niwe wakwigishije? Mu mwaka wa gatatu. Icyongereza? Uwa mbere nawe utangiye Gacuriro. Igifaransa waradidibuzaga? Isi. Ese wagarukiye? Twigaga, twatangiraga amasomo yo kwiga ikinyarwanda, igifaransa. Wakwigiye hano gutya batakugonga se ko imodoka yarishe nka hano gutya? Ikinyarwanda tukakirangiza, tugasoma igifaransa. Bien sûr. Ibitabo byari bihari. Byari bihari. Yemewe. Oui. Sawa, sawa.